Cyane umwe uhora usetsa abajene, comedy ze zirarenze, ku mbuga hose yaratwitse, mu mfata huko imbavu ziracitse, niwe uhora usesa ibyana, amaniga yo ntiwareba, abaviyemo birarenze, bo bashyizemo n'ibiceri byabo. Nagushyizeho ngo mbature tuno. Pa! Umva, nakubwiye ko nzagukiza, noneho turakize. Turakize. Ibyo nagutumye biri hehe, ko nakubwiye ngo ujye? Ibyo ni iki ufite? Garukirizaho, imve ngiye hariya nenda kwegera botike, urumva? Noneho ngeze mu nzira mba mbuye n'iki gikapu kirimo ibintu, mana, wagira ngo ni babandi. Usigaye uriba. Oya. Ngayoberwaho ibintu. Pa, reba kino kintu, reba kino kintu, ni ukuri kw'Imana tuzakira. Reba kino kintu, do do do, mana, reba kino kintu, noneho nanjye nakibonye. Ese po wibye icyuma kibyazaga ababyeyi? Nta kino, ntabwo ari icyuma. Wibye icyuma kibirekura. Pa, ni ukuri kw'Imana ndagitoraguye, ngitoraguye hariya mu nzu. Resipo bira resipo, wibye icyuma, mana we. Pa, kino ntabwo ari icyuma. Kino kinduza, kino kivarisi ugikuye. Ngikuye hariya mu nzira, tuzajya turakigira, tuzajya Uyu mwana agiye turagicanisha. kuzangururira ishano. Pa, ntabwo kubona ko ari ishiga. Ngo ni iki? Ni ishiga, bazaza turacanisha. Kino Bareba ni ni ishiga. Kino ni ikivarisi. Nyine munsi harimo igishiga. Munsi harimo wogira igishiga. Umwana. Ako pa, icyo uri kubona atari igishiga? Kino ni icyuma kibyazaga abagore. Kino gikapu banza ari cyo wibye umuganga. Njyewe rero mbereza ibintu byanjye, ntabwo nzaza ndashaka kwikirira. Rekura. Njye ntabwo nzaza. Rekura. Ndanze. Yesu we! Njye ntabwo nzaza ndashaka kwikirira, nurangiza uza n'ubugugu. Resi. Ushaka kujya kubigurisha ukanywa urwagwa. Ibyo bintu ni ibyanjye, ibyo bintu ni ibyanjye, ibyo bintu ni ibyanjye. Nyuraho. Nawe uri kubijyana, uri Nyuraho. kubijyana. Kino ni igishiga, tuzaza turagitekeraho, pa. Wagira ngo ubwenge, pa. Vayo. Unjyanye. Vayo. Unjyanye, pa, pa. Rekura siko. Ntabwo nibye. Umva ngubwire. Ni ukuri kw'Imana ntabwo. Ntabwo wozana ikintu cy'ikivarisi mu nzu yawe. Ikintu ndagitoraguye. Tugenda tujya gushaka nyiri kino kivarisi. Narakubyaye cyangwa warambyaye? Warambyaye. Eh? Warambyaye. Ngahicara hasi. Ngahicara hasi. Ariko Ngahicara iki hasi. kintu nagitoraguye kandi kizadukiza. Hasi. Oya, ndakubwira. Iki kintu kizadukiza. Ikihe kintu? Kino gishiga. Ngaho. Tuzajya turatekera ikaritsiye yose. Tugiye kujya kureba nyiri kino gikapu. Ukunjira umupira. Eh? Urukunjira umupira. Kino bakitaga igikapu cya Kandi kizungu. Pa, uranyangaga. Ndagwa ngwanga. Nzagwa no ku mamiliyoni nurangiza umbwire ngo Oya, gabanya amagambo. Ariko Ndekure, ndekure. Umuntu si wowe kubona wamfashe nk'igisambo kandi ntabwo Ni nizi. gute ufata kino kivarisi utazi ahantu tunyure? None se njye nagitoraguye? Nyereka inzira None se wagitoraguye. uri kumbaza ngo tunyure, unjyanye aho ni wowe uza aho unjyanye, ubwo ni wowe naramenya aho Ngo unjyanye. tume kuri botike aho utanzaniye ibyo uranzanira, unzanira igikapu kirimo. Undumye umunyu gw'ijana. Ikindi- Nguzaniye amamiliyoni n'amamiliyoni, kino gishiga Amaki, kiguraga amaki, amamiliyoni. amaki. Kino ni icyuma kibyazaga abagore. Suzi no kwa gatete ngiki batekagaho. Oya, vayo tugende. Tugiye Narakibonye. gushaka, umva, tugiye gutanga itangazo ahantu hose, menya ahantu wibye kino. Pa, wajya urareka kubucyo, pa. Mbagwe, Mbagwe, Mbagwe comedy, Mbagwe, Mbagwe, Mbagwe comedy. Na social media without Mbagwe comedy. Ntabwo duteze nicyo gihe Mbagwe twike, Mbagwe, Mbagwe, Mbagwe comedy, Mbagwe, Mbagwe, Mbagwe comedy. Na social media without Mbagwe comedy. Ntabwo duteze nicyo gihe Mbagwe twike, Mbagwe, Mbagwe. Ese bite, mugabo? Ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza habe na gato, nta nkuru nziza mfite. Kuva kare nabonye wataye umutwe, sindamenya ibyo ari byo ni. N'ubundi nanjye nibyo nendaga kukubwira, mwana. Yego. Ni ukuvuga ngo nimugoroba, urabizi natashye ntinze, nari ntwaye moto, sinzi ngo byagenze gute, nageze mu rugo nsanga igikapu nagitaye. Ahubwo wasanga ari bya bimwe bya Imashini, ibyangombwa, pasiporo n'amafaranga yose yose yararimo n'100,000. Ubwo wasanga ari bya bimwe byawe wari wakizirikiye kuri moto. Wagira ngo urabizi, ni uko nguko nari nabikoze sha. Ariko buri ugize amahirwe kuba umbonye, hari ahantu naringiye. Ahese? Ubwo twagicanaho tukagishaka. Ubu ngubu ndanananiwe, bari bambwiye ngo iri haruguru ngo hari umuntu wagitoraguye. Yego. Ngiyeyo, nsanze ufi. Nase wabonye atari cyo? Ntabwo ari cyo, mwana. Nase ubwo cyaba ari cyo nkaba ndi hano? Neza neza uri kwibuka neza, ni muri aya maveni? Neza neza, dore naje nkatira muri uyu muhanda wawe. Yego. Urabizi ko ngewe cyanjye ni icy'umukara. Yego. Nsanze icyo bari bafite rero ni urukapu. Utamenya n'ubwoko bwarwo ruri aho. Sha humura, humura, njye ngiye kubigufashamo, naribi bro, sibyo se? Byangombwa. Reka duhite imashini tumanukira muri y'akazi. Izi veni, ndabizi turakibona uko byagenda kose. Ntacyo nimba ubyizeye. Oya, gute se? Nakubwiye ko igikapu ntabwo nakibye. Oya, ujya ureba. Ntabwo icyo gikapu nagihembye. Oya, tugende. Nahoze nkubwira kuva kera. Ariko Kiriya gikapu uriya mugabo afite. Icyo gikapu kimeze nk'icyanjye. Umva muze. Mugabo, mugabo, muze, mugarutse hano. Mungize papa, mungize papa. Iki gikapu kimeze nk'icyanjye, mwana. None mwe muri gushaka iki? Mureke. Muri gushaka iki? Sibyo. Mumeze Nakubwiye. bite se? Mumeze mute? Mbo njyewe muranyihanganira, mfite umwana wananiye, kino gikapu yakibye, kirimo icyuma kibyazaga abagore. Hoya muze, uretse nkubwire. Eh. Uyu mugabo ntabwo uyu mwana wawe yajya yiba rwose pe. Ahubwo uyu mugabo iki gikapu yagiteye nimugoroba avuye mu kazi. N'ikimenyimenyi harimo n'ibyangombwa byiwe. Muze, iki gikapu kirasa nk'icyanjye, reka turebe. Ntabwo nakibye, n'uyu muntu ntabwo muzi rwose. Nukuri. Wakoze, mwana Mwe wacu, muri wakoze ibisambo. kudusobanurira. Nubimenya Oya, gute se? Kugira ngo ibibazo birangire, ikimenyimenyi harimo n'ibyangombwa byanjye. Si harimo n'ishiga jya utekeragaho. Ni imashini, ntabwo ari ishyiga. Imashini yogoshaga indi. Imashini Ni isanzwe laptop. yabagiraga Bayita gutya laptop. bagakirika. Igikapu ni icyanjye rwose. Buretse ndebe. Ni ibiki? Buretse ndebe. Ni imashini. Imashini iri kuraga amabuye. Ahubwo wowe nimba wagitoraguye ukabwira siko ko wagitoraguye, uri umwana mwiza, nanjye ndagukunze cyane. Dore si. Munsi ibiri. Sureba. Imashini siri. Dore n'ibi ni ibyangombwa byanjye birimo. Nda n'ikintu nakuyemo. Se buretse ndebe. N'amafaranga yari arimo se? N'amafaranga yari arimo ntayo wakuyemo? Hari harimo amafaranga. Harimo n'amafaranga ibihumbi Kino 100. gikapu ntabwo ari icyanyu. Iyo nibayita ikofi. Iyi bayita ikofi. Kino gikapu ni icyanyu. Oya, ni icyanjye, ni icyanjye. Harimo n'irangamuntu muze. Watumye mbireba, watumye mbireba. Oya, wowe uri umwana mwiza, ntabwo uri n'igisambo. Wakoze. Ese ntubona ko ari njyewe? Sura ni iy'uyu mugabo da. Ureba, iyi ni irangamuntu yanjye. Ndikukubwira ngo nzakukiza, warangiza ukanyirukangana, ukanyirukangana. Nari nzi ko uno mwana yakibye. Umwana numugira neza. Uri n'umwana mwiza. No wagitoraguye. Ni ukuri, nk'uko navuze, iki gikapu cyo ni icyanjye, mwabibonye. Ntimutinde, ntimutinde. Nakubwiye ko njyewe ndibaga, ukomeza kubihakana, ariko Ndebe ko ibintu byanjye mutabitwaye. Rino si ryashiga. Ibayita laptop. Bayita mashini. Ikora iki? Ikora iki? Bayikoresha bareba utuntu, bakora akazi ka Bari leta. kujya turakirika none. Uri kureba. Mana ishimwe, n'aya mafaranga 100,000 yanjye arimo. Turashize noneho. Imana irankunda Imana, twigende. Umva se, niba mubonye ibyanyu, ngaho nimuduhe ububona amaso. Acyumvishe. Ariko urusaza kabisa. Ipfu uzapfa uko twigendera, tujye kunywa n'akantu. Ese ko utari wabimbwiye? Urimo satani, ntabwo ari gusa. Eh? Si koko, mana yanjye, ndi kuzirika.